gusoma no kwandika igihekane nza igihekane nza bana bato muraho neza nongeye kubasuhuza ndabakunda cyane mwamaze kubyumva ko tugiye kwiga igihekane nza nizera ko ibihekane byabanjirije iki ngiki mwabimenye neza muri abana beza ese mwabinsubiriramo igihekane nda igihekane nga igihekane tsa n'ibindi bihekane mwagiye mubona byabanjirije iki ngiki reka rero turebe uko igihekane nza kimeze igihekane nza kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo na na za igihekane nza kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo na na za ngaho rero itegereze ibi bihekane biravanze tahura igihekane nza wakibonye yego uri umuhanga rwose ni byiza hanyuma rero nyuma yo kubona igihekane tugiye gukora imigemo kandi tunayisome ariko ngusaba kuyandika dukora imigemo twifashishije inyajwi z'ikinyarwanda twize mu mwaka wa mbere arizo i u o a e ushobora guhera ku nyajwi ushaka ushobora guhera kuri e ushobora guhera kuri u ushobora guhera kuri i ikibanze nuko uyihuza n'igihekane twize uyu munsi maze ukabona ijwi nge rero ndabakorera nza wayibonye uko yandikwa nze wayibonye uko yandikwa nzu wayibonye uko yandikwa nzi wayibonye uko yandikwa nzo wayibonye uko yandikwa bityo rero imigemo mishya tubonye ni nza nze nzu nzi nzo nawe ugiye gusubiramo neza iyi migemo nza subiramo uri umuhanga cyane nze subiramo uri umuhanga cyane nzu subiramo uri umuhanga cyane nzi subiramo uri umuhanga rwose nzo subiramo uri umuhanga cyane hanyuma rero nyuma yo gusoma imigemo tugiye kurebera hamwe amagambo arimo igihekane nza inzu gatsinzi inzuki umuhinzi ndasubiramo aya magambo uko ngenda nsubiramo nawe ugiye gusoma ikanzu subiramo uri umuhanga cyane gatsinzi subiramo uri umuhanga cyane inzuki subiramo uri umuhanga cyane umuhinzi subiramo uri umuhanga cyane mubyeyi aho uri ndagusaba gufasha umwana kubona andi magambo atandukanye arimo igihekane nza ndabashimiye cyane bana bato aho muri hose mukurikiye iri somo mbashimiye ko mwarikurikiye neza kandi niba mutarakanda handitse subscribe nimuhakande none hari ahantu handitse subscribe biradufasha cyane bigatuma tumenya ko mwadukurikiye Imana ibarinde.